Nyagasani Yezu n'abane na hamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yezu yongera guca uyu mugani, awucira bamwe bibwiraga ko ari intungane bagasuzugura abandi bose. Nuko aravuga ati: abantu babiri bahuriye mu ngoro baje gusenga, umwe yari umufarizayi, undi ari umusoresha. Umufarizayi aremarara, asengera mu mutima we avuga ati: Mana, ndagushimira ko ntameze nk'abandi bantu b'ibisambo, b'abahemu, b'abasambanyi, mbese nk'uriya musoresha. Nsiba kurya kabiri mu cyumweru, ngatanga 1/10 cy'urwunguko rwanjye rwose. Umusoresha we yihagararira kure, atinya no kubura amaso ngo ayerekeze hejuru, maze yikomanga ku gituza avuga ati: Mana yanjye, mbabarira jyewe w'umunyabyaha. Ndabibabwiye, uwo musoresha yasubiye iwe ari intungane, naho uretse undi. Kuko uwikuza wese azacishwa bugufi, naho uwicisha bugufi akazakuzwa. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu.